kwihangana. Ese waba ufite ikibazo cya migration, waba utegereje migration igihe kinini warakoze KYC ariko ukaba warategereje ko wabona migration bikaba byaranze. Iyi video ni yawe, ni wowe nyiteguriye, wowe mpanga amaso gusa ubundi bindi ubimbaze. Ese waba umaze igihe kinini muri umushinga wa P Network ariko ukaba warabuze KYC? Iyi video nawe ni yawe, irakureba. Reka dutangirane iyi video kugeza irangiye. Uraba ufite ubushobozi bwo kuba nawe wabona migration nk'abandi, nirangira uraba ufite ubushobozi nawe bwo kuba wabasha kuba wabona KYC nk'abandi. Icyo usabwa ni kimwe, ni ukumpanga amaso. Sangiza video yanjye, ukore subscribe ndetse by'umwihariko unatwandikire muri comment. Reka rero dutangire nkwereke ibintu ugiye gukora kugira ngo nawe wabasha kubona migration nk'abandi, cyangwa se ube wabasha kubona KYC nk'abandi. Guys, let's go. Ngo twihute cyane. Ikintu cya mbere uri bukore, urajya muri telefone yawe, nurangiza ujye muri Play Store. Ukimara kujya muri Play Store, urabizi yuko nyine application ya P Network cyangwa se P browser n'ahandi hantu tubisanga usibye muri Play Store. Wowe injiramo, ukimara kujya muri Play Store, reba ahantu handitse nyine P Network cyangwa se andikamo P browser bitewe n'icyo ushaka. Ukimara kubona P browser cyangwa P app aho tumayiningira, reba ko application zawe ziri update. Iyo tuvuga update ni uburyo ki buri gihe bahora bavugurura aya application. Nujya muri Play Store ugasanga harimo update, kora update ya application zawe. Nusanga kandi ziri update, urasanga ijambo ryanditseho open, ubundi ubwo wowe nta kibazo uraba ufite. Ukimara kwa updatinga rero P browser yawe cyangwa se P app yawe, ubwo abo ni abantu, nagiye ku bantu bafite ikibazo cya migration. Genda ukimara kubya updatinga, jya muri setting ya telefone yawe. Sinzi ngo telefone ukoresha ni bwoko ki, niba ari iPhone cyangwa se ari Android. Genda urebe ahantu hari urutonde rw'amapplication, nurangiza urebe kuri application ya P Network, nurangiza uyikande. Ukimara kuyikandaho, barahita nyine bakwereka ahantu handitse storage and cache. Hakanda. Ukimara kuhakanda, urabona ahantu handitse clear cache, uhakanda. Iyo ukoze clear cache, mu kintu ukoze uba uhanaguye imyanda yose iri kuri iyi application, igasigara imeze neza. Bikore kuri P Net, kuri P app aho tumayiningira, unabikore kuri P browser. Ukibirangiza, ikindi kintu urahita ukora mu buryo bwihuse, injira muri P yawe hamwe nyine tumayiningira, kanda kuri utwo turongo dutatu, numara kudukanda umanuka hasi, urebe ahantu handitse profile. Ugikanda profile, reba ahantu handitse update password cyangwa se n'ahandi handitse update email. Jya kuri update password, uhindure password wari usanzwe ukoresha, ushyiremo iyindi. Jya kuri update email, wongere email nyine uyapdatinga, barakohereza aka SMS kuri email yawe, ugende nyine ukandeho, bahita bakubwira ko byabaye successful. Ibyo ukibirangiza guys, niba uzi neza wibuka nimero wakoresheje winjira muri P Network, ikindi ukaba wibuka password yawe neza, hita ukora logout ako kanya. Kora logout. Ukimara gukora logout, wongera winjire muri P Network bundi bushyashya ukoresheje ya nimero ya telefone wakoresheje winjira muri P Network, ushyiramo nyine na ya password nshyashya wamaze kwemezamo. Icyo gihe urumva uraba ubaye nkaho system ya P cyangwa se P browser uraba uyapdatinze bushyashya. Rero genda urebe yuko etape ya 9 yahindutse, baguhaye migration. Nusanga ntayo baguhaye, utegereze guys, utegereze nka nyuma y'amasaha 28 urebe yuko nanone baguhaye migration. Bishobora gufata umunsi umwe cyangwa iminsi 2, ariko nyine hari nubwo bishobora gukunda. Gusa guys, wowe ukurikira Habibu Crypto, ntabwo nzigira nkubeshye, ntabwo nkubwira ngo ibi bintu birakora 100% ngo buri muntu wese uri bukore arabona migration, ariko ahari wabona uri mu banyamahirwe bashobora kuba babikora bakabona migration, kuko bamwe barabikora bigakunda. Nawe rero niba waragize ikibazo cya migration, bigerageza ibyo bintu urebe, nibinanga ariko uraba wagerageje, kuko ibintu byose guys ni ukugerageza. Ahari wabona muri abo byemera nawe urimo. Guys, nizere yuko rero ugiye kubikora nk'uko mbikubwiye, kandi ndabizi yuko biri kugenda
neza. Unyandikire muri comment umbwire niba wabikoze bikemera, kandi niba bya wanabikoze ubikanga nabwo umbwire muri comment. Ikintu kijyanye na migration, abantu bari bafite ikibazo cya migration, nizere yuko wowe unurikira, wowe ukurikira Habibu Crypto ugiye guhita ugenda ukabikora gutyo. Twagiye rero ku bantu bafite ikibazo cya KYC. Murabizi ko KYC ni ikibazo gihangayikishije abapiyoniya b'isi bose muri rusange. Nk'uko bizwi, murabizi ko turi miliyoni zirenga 60 zikora zimayininga umushinga wa P-Network. Ntabwo miliyoni twari twanagira kuri miliyoni 20 zabonye KYC. Niba twaranageze ntabwo zirenga, ariko guys urumva yuko inyuma haracyari umubare mwinshi w'abantu batitegereje KYC. Ariko nanone hari amahirwe nk'aya mvuze hasi yo kuba wabona nawe KYC nunyura muri izi nzira ngiye kukubwira. Ahari nawe wenda wabona KYC ukaprayinga KYC n'abandi, ugasigara utegereje migration nk'abandi. Nawe rero kurikira tujyane akantu ku kandi. Ikintu cya mbere uri bukore wowe, ntabwo bigusaba kwa updatinga app, nta n'ikindi kintu bigusaba, nubwo bigusaba guhindura email n'ibiki. Ihute ujye muri profile yawe, kandi kuri twa turongo dutatu uramanuka nyine ureba ahantu handitse support. Numara gukanda kuri support barakwereka nyine icyo twakita urupapuro, barakwereka form iriho ikibazo ufite, niba ufite KYC, niba ufite ikibazo cya phone number verification, niba warategereje KYC igihe kinini, barakwereka ahantu hose urahitamo KYC. Ukimara guhitamo ahantu handitse KYC, ngira ngo ndaza kubibashyira hano kuri screen muri kugira ngo muze kubireba neza. Ukimara guhitamo baraguha ahantu ushyiramo username. Username nyine ni cyazina riri ukoresha kuri P yawe, apana ari kwizina nyirizina wakoresheje nk'indangamuntu, ahubwo ni izina nyine riba rigaragara, ariyo username. Hari n'abakoresha ama username y'amanimero yabo ya telefone, kuko nanjye na username yanjye nanjye ni nimero ya telefone. Niba rero nawe ari uko bimeze, hita ugenda ushyiremo username yawe, barakubaza na modo ya telefone yawe, ubwoko bwa telefone yawe, bakubaze Android cyangwa se ni iPhone, biraterwa n'icyo ukoresha, urahitamo nyine bitewe na phone ukoresha. Ukimara guhitamo ibyo ngibyo, barakwereka ahantu wandika mu ncamake ikibazo ufite guys. Ariko nizere ko umuntu umurikiye ntabwo uruze kwandika mu Kinyarwanda guys, ni Icyongereza, Picoati muyumva Icyongereza, nushyiramo mu Kinyarwanda urabyimenyera. Niba utabizi urebe umuntu agufashe akwandikire, wenda uvuga ati ni urugero, nagize ikibazo cya KYC, namaze igihe kinini muri uyu mushinga, namaye ninze nujuje ibisabwa, ariko nategereje KYC ndayibura. Nibirangiza barahita umunsi urahita ubonamo email yawe, cyangwa se unayishyire niba ushaka kuba zoherezaho ubutumwa, nurangiza ubyohereze. Ukimara kubyohereza urategereza, hari igihe bahita baguha ubutumwa muri email ako kanya bakubwira ko ikibazo cyawe bacyakiriye, cyangwa se niba se banabona KYC uyihawe. Ibyo byose ubibona ari uko umaze kwandika guys. Ntabwo mubwiye ngo birakora 100%, ariko harimo ababikoresha bigakora. Nawe gerageza amahirwe, andikira kwa team uyibwire ikibazo ufite, ahari nawe wabona ugiye mu banyamahirwe bagiye kubona KYC, bitewe n'uko watinyutse ukandikira kwa team, nawe ikaba yakurebaho, ikaba yaguha KYC guys. Nizere ko bimeze neza, nizere yuko wamaze gukora subscribe, ugiye gusangiza iyi video abadukurikira. Wakoze kubana nanjye, nitwa Habibu, iyi ni Habibu Crypto. Duhure mu yindi video ikurikira iyi ngiyi. Ciao, ndabakunda, mugire ibihe byiza.